kumbwira ngo Ese uyizi? Ntayo nzi. Ah, uretse Dukura. Uretse nyine, uretse. Gade kuraho Uretse nyine igikoresho. nikubwira. Uretse bari, reka. Gade kuraho. Nizo zananiye. Dekoraho. Nizo zananiye. Ndetse baramusize. Nizo zananiye. Uretse mwana, uretse nyine. Hari indirimbo, izi ndirimbo za Chris izi. Uretse kubwira. Gira hano gatoya. Wahise urumva ngo ndetse nkavuga indirimbo z'Abanyarwanda. Izi ntabwo ari Umunyarwanda. Nyine iz'Abanyarwanda bose. Inshyashya basi. Teka wow. Natangiye kubishyiramo ubugome. Gira vuba. Iyo mfu yose. Gira vuba, gira vuba. Gira vuba, gira vuba. Man, iyo fu ni nyinshi Nyine boy. Ndayimbwe. Umusirikare, umuntu uyobowe igisirikare. Ari baba. Turaba biriya rero. Ikibazo ni uko nanjye igiyeho. Hasigaye indirimbo eshanu, ngiye guhara gatatu, n'ubu utaravugamo n'imwe ngo biraba byagucana. Nicki Minaj. Nicki Minaj wayivuze. Wanyirigisa umutima. Wazivuze. Uzongera ukine nanjye amabere Thanks. yanjye. Uzongera ukine nanjye. Iyo mutirangiza. Ndekura amabere yanjye. Twasoza. Ndekura. Dusoze Nyine game. ndekura. Ndekura. Dusoze game. Ndekura nyine. Ndigisoreza wa ari kuri umusozi. Ubaye ngo bazi ikibazo. Ariko ari kenshi. Ndakagutsirita no mu maso no mu matwi karageraho. Ugiye kumbwira indirimbo eshanu. Se abahanzi bo mu Rwanda. Nujye ah. Yee. Oya. Ceceka, toka. Attention, uretse gato. Attention iki? Attention. Uretse gato. Uretse iki? Uretse iki? Uretse iki? Listen. Uretse iki? Ubajije twayumva bari. We ntabwo wampaye ntuzi se makuru. Ukagira iki? Tuzibanze mu ziriya ndirimbo za buriya bahanzi nyine za perezida. Zaki zaki. Nyine za perezida. Traditionnel. Ntabwo bakora. Ndabizi, ndabikubwiye ko urabizi ko n'abazi, okay. Ari. Yambwe vanemo n'aya mpano. Sadai nanone. Indirimbo y'amano uzi. Mwiriwe neza mwe mwese mukomeje gukurikira The Trends 250. Njyewe muri kumva ndurwa igikundiro rwa Manuel mwene nyine mu nganga binahana batatu ya Butamu. Uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa, umukobwa washatse kujyanisha nanjye nubwo bitamuhiriye. Bakwitande. Igikundiro Esther. Ni idari rwa zira. Arinze kureba. Ajya Esther rw'igikundiro se. Vuga amazina yawe. Reba ntabwo ibyo bikora ariko. Witwa nde? Nitwa Fizo. Fizo? Yamani. Ugira izina rimwe nk'imbwa se? Ari ibyo byose biraza kurangizwa na game. Uyu munsi tugiye gukina game. Game imeze uti: ni ukukubaza ikibazo wakinanirwa. Iyi ni fu, ni puderi apana ifu, ntabwo iyi ngiyi ari ifu. Mu bebe ntabwo usiga ifu, ntabwo usiga ifu. Iyo ugira imana basi akaba ari n'iy'ubugari, iyo ni iy'akawunga. Uyu munsi tugiye gukina game. Game iraba imeze ute? Ni ukukubaza ikibazo cyakunanira ni agapuderi bakakagusiga mu maso. Tugiye gutangira. Uratangira cyangwa nanjye? Tangira. Nanjye. Tangira nanjye. Sawa. Utazi ubugome bwanjye. Tamasha. Ngiye kukumvisha ijwi, urarisubiramo. Numéro composé n'est pas visible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Narisubira, gira vuba. Hari igihe isi kujugunya ahantu. Ushobora kuba utazi ubugome bwanjye. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Subiramo, subiramo mwana, ntabwo ndi gukina nawe. Tu tu tu. Wapi, ura Tu tu tu. To se ni Nabaye byarangiye. Iki se? Subiramo iryo jwi. Numéro composé. Reka ndigusubirizemo bwa nyuma na nyuma. Numéro composé n'est pas visible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Twagiye. Numéro composé. BAP. Tine. Oya, barivuga neza, ndi sérieux man. Okay, I'm fair. Ndi sérieux, ndi sérieux, vuga neza, vuga neza. Numéro composé. Vuga neza. Numéro composé. Aha. Intiri. Yesu, bikuruka yise gasi. Oya, ndabona. Uzi ukuntu umeze, ubwiso bwise butukura. Iiii, nawe mbaza. Mbaza. Nyuma yo kwitekerezaho, nyuma yo gusanga akundana n'ingegera. Mvuyemo. Uyu mukobwa ari kumubwira ati: "Melissa wakinishije ntumuzi." Twakomeza. Sa nkaho ndabaye neza. Wabaye akuki. Sa nkaho ndabaye inshyushyu, nanjye ubwanjye ndi kubyimva. Wabaye akazuku. Perezida wa Zimbabwe yitwa nde? Nda mwana wanje rero. Ntabwo ndi Kanyonga. umwana wawe. Ntabwo mva mbaze kubwira ikintu ni kimwe, ntabwo wemerewe kubaza ikibazo utashobora, icyo kibazo. Okay, nari. Icyo kibazo. Nari kamubaze. Uzi voice y'imbata? Mbese urayizi? Wayigana, wayigana. Ye. Nayigana pe, nayigana. Reka. Nibyo. Reka. Nibyo. Imbata. Njyewe. Imbata, uzi voice yayo? Ndiyo. Ntabwo ariyo pe. Bwanjye ndiyo. Ushaka Ntabwo ariyo. Voice yanjye ushaka kuyindusha? Aya. Wapi, voice y'imbata man. Voice. Iki? Uretse, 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 uretse. Uyu mukobwa ari kumubwira ati: "Melissa wakinishije ntumuzi." Voice y'imbata, hari ukuntu urumva imbata ishaje itangira kujya ivuga. Urimo urigana inkoko. Oya, iyo ni imbata man. Urimo uravuga inkoko man. Imbata, imbata. Uri kuvuga inkoko. Imbata watagiwe. Riri. Hmm? Riri, urimo uravuga inkoko man. Na man, isi si uko ivuga. Uri umujura. Uri maneko. Ikibazo. Okay, perezida wa mbere w'u Rwanda yitwaga nde? Uretse. Hari igihe isi kujugunya ahantu, kumbi ikakujugunya mu biganza by'Imana. Ndamuzi. Inde? Yisubiza hano nyine, ndamuzi. Mubwiye nyine. Ndamuzi, uretse. Mubwiye. Mbonye umutwe, yeee, mbonye umutwe, sibyo? Mbonye umutwe. Ha, ngiye kukubaza. Ah, mbwira uturere tugize intara y'umujyi wa Kigali. Twose? Eh. Twose? Yego. Uretse akarere ka Nyarugenge, akarere ka Kicukiro. Akandi wibagiwe nta n'akamwe. Nta kandi. Nta n'akamwe. Turuzuye, ni dutatu we, ni dutatu bari bafite ubugome cyane. Mbaza. Mbwira imirenge 10 yo muri Gasabo. Aha hari umurenge wa Jabana, hari umurenge wa Kimisagara, hakaba umurenge wa Gatsata, hakaba umurenge hano ku Muhima. Gasabo. Gasabo. Gasabo na Muhima. Oya, apana ku Muhima, ndi kuvuga hano, apana ku Muhima, ndi kuvuga wegeye hano gutya. Irindazi waririye ry'ijana shanga ahita umubwira ati urakabyara hungu na kobwa. Uretse Jari ye, aha uretse nyine tuzi Jari, iyo si Jari. Ah, umurenge. Iki kiviye nacyo gikupa umwana wacu kitaranumva icyo agiye kukibwira. Nyacyonga. Umurenge wa Nyacyonga ubaho? Yego wani, Nyacyonga se bamuhe murenge? Kimironko, aha Kimironko ni muri Gasabo hakanasi. Mbwira. Hasigaye tungahe? Dutatu. Uretse hari umurenge uretse mani uretse uretse iki? Ah, tega amani. Iki? Tega amani, si wawishe wabyishe, ngwino ngwino, ah ah mani, gabanya gabanya. Yaje si iboko. Urishimishije, urishimishije. Ntabwo nishima, ndishimye birenze hano, nari mbirwaye nubwo mbikoreye. Turi abantu b'Imana, intama se. None se kuki mushaka kwiba izina ry'inyamaswa yindi? Kuki tutari imbwa z'Imana? Twakomeza. Twakomeza. Bwira abanza batatu bo mu Bushinwa. Yesu we! Bwira abahanzi bo mu batatu batatu. Cececece. Batatu batatu bo mu Nawe Bushinwa. Babwire batatu batatu bana. Abantu twashyize no mu mazuru. Oya, njye yageze no mu kwaha. Ubwo ndi kureba. Nanjye ndi kurebesha amaso y'umutima, njye yageze no mu kwaha. Abahanzi batatu. Ngane babwire. Yageze mu kwaha. Mani oya oya oya, ibyo byo ni ubwicanyi. Banza uvuge batatu bo mu Bushinwa. Bazi wowe. Ntabamenya. Bambwira. Nimba kubwira. Ntabwo Okay, nareka tubahinge hindurire hano bakamuhinga, naribika wihindurire urumva. Ndetse fiyose ugiye kwibaza iki? Wowe uraza. Ugiye kwibaza iki? Ugiye kwitabira, uraza kubibona ibyo ugiye kwibaza. Uretse bwira, urumva, bwira. Bwira umuntu uhagarariye igisirikare cya M23. Gira vuba. Iyo fiyose. Gira Bana. vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Mani, iyo ni nyinshi. Gira Boy. Ngahimbwe. Umusirikare, umuntu uyobowe igisirikare. Ari baba. M23 biriya byo. Ikibazo ni uko nanjye igiyeho. Mani no. Rikeya mpamvu rikeya. Ndabizi ndi cute, waramuzi, waramuzi urumva. Ndamuzi, njye ndamuzi. None se mwabonye gute game yacu ko irangiye? Birarenze, birarangiye. Akabazo kanyuma tuhite turangiza. Aba arakishimira gukomeza kuwumumisha amaso. Mbega umuswa! Inshuro eshanu zose, man. Man, si ebyiri nsize. Inshuro eshanu. Si ebyiri. Aha. Kabaza kandi kabazo kamwe kamwe. Oya, kamubaza wari wa nafate bose ukancurikaho. Mbese ngiye gukina nta ngamba ze. Bwira indirimbo. Uba uzizi nawe. Nari. Uba uzizi. Nari bwira indirimbo 15 za izi 12. Ntazagira. 12 zibwire ndende. Ntazagira. 12. Uretse kubwira, uretse hari Inana, iyo si iya mbere. Hari uretse si indirimbo za Kisi izi, hari iyi ngiyi nshyashya ye. What? Yitwa ngo? Ari kumwe na Philipita na Noza. Uretse, mana, se nyikubwira na Philipita na Kevin Kade. Bwira, ntabwo ijya kumbwira. Nahise uyizi. Ntayo nzi. Ah, uretse Ukura. Uretse nyine, uretse. Kandi kura. Uretse nyine nyikubwira. Igikoreshwa. Uretse bari, reka. Kandi kure. Nizo zaranye. Dekoraho. Nizo zaranye. Ndetse bari musize. Nizo zaranye. Uretse mwana, uretse nyine hari indirimbo, izi ndirimbo za Chris izi, uretse kubwira ngire hano gatoya wahise urumva, uretse nkavuga indirimbo z'Abanyarwanda. Izi ntabwo ari Umunyarwanda. Nyine iz'Abanyarwanda bose inshyashya basi. Teka wa wow. Natangiye kubishyiramo ubugome ari. Wowe urimo urashiramo ubukristo n'ubwana bwiza cyazi uzi ukuntu ubaye mwiza. Reba hano, ukamwereka ngo bakamusigira utwantu ngo batwite tuba baziyo neza boro z'Abashinwa rimwe. Ari nari nashyizemo ubugome. Ewe ya bashyizemo ubwana bwiza, mpamvu nawe ndi kubikora. Nashyizemo ubugome ari. Bashyizemo ubwana bwiza, niyo mpamvu nawe ndi kubikorana ubwana bwiza pe. Ari. Abaye. Ndekura amabere yanjye. Twasoza. Ndekura. Dusoze Nyine. game. Ndekura, ndekura. Dusoze game. Ndekura nyine. Ni igisoreza wa ari kuri umusozi ubaye ngo bazi ikibazo. Ariko ari kenshi ndakagutsirita no mu maso no mu matwi karageraho. Ugiye kumbwira indirimbo eshanu z'abantu bo mu Rwanda. Nujya ah oya. Ceceka, toka. Attention, uretse gato. Attention iki? Attention. Uretse gato. Uretse iki? Uretse iki? Listen. Uretse iki? Ubajishwa yumva bari we ntabwo wampaye mbese se makuru. Ukagira iki? Tuzibanze wumva ziriya ndirimbo za buriya bahanzi nyine za perezida. Zaki. Za tradisiyo. Traditionnel. Ntabwo bakora. Ndabizi, ndabikubwiye ko urabizi ko n'amazi, okay. Ari. Yambwe mvanemo n'aya mpano nanone. Indirimbo y'amano uzi? Oya. Uretse. Oya, sinakubwiye twaganira. Bwira indirimbo, urumva, 10, oya, eshanu ziri ase mwana wowe wambwiye 15, ntari Oya. b'ingeshanu. Boy, twavuga. Ziri. Ziri. I ubundi aho banza uzimbwire, mbwira indirimbo za Chris izi 12. Wazimbajije, zimbwire nawe. Amashu, inana, njyewe zose ndazizi. Izo ngizo zireka. Na za zindi za kera kitumusa. Oya, ayo bita ngo kime. Hari n'indi. Oya, hari akavido kameze ibiziga ngo bita ngo kime, ngo kime, ariko izi Ndimo ndayibagirwa. Ibyo ngibyo se wamaze, mbaze mubwire indirimbo eshanu, umunani, indirimbo umunani ziri kuri album nshyashya ya Bruce Melody. Ubyanga ufite amasegonda 5. 1. Nikibira. Iyo ni iya mbere. Ujya ndi mujyi ukunda kumbwira. Aha! Rose, I think. 2, aha. 3 nuza. Iki? Wizkid yakoranye na Wizkid. Nta ndirimbo Melody yakoranye na Wizkid. Eh, na Nuza na Joe Boy. Ndetse siyo. Ntabwo ari ibyo, ziratandukanye abana. Eshatu, eshatu, eshatu. Bayita ngo iki? Banza umbwire bayita ngo iki? Nanjye ikubwire. Izina. Ushaka kuyimenya? Nigo. Wanyirigise umutima. Asigaye indirimbo eshanu, ngiye guhora gatatu, n'ubu utaravugamo n'imwe ngo biraba byagucana. Nicki Minaj. Nicki Minaj wayivuze. Wanyirigise umutima. Wazivuze. Uzongera ukine nanjye amabere yanjye. Uzongera ukine nanjye. Iyo mutirangiza. Keza nakwemeje. Ari. Keza. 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 Ndakubwira ukuntu usa. Ni umusazi. Basi saba imbabazi abantu bari badukurikiye. Guys, mbabarire. Unavuge ko utazi indirimbo eshanu ziri kuri album ya Bruce Melody. Eh, ndazizi nuko nirengagije. And guys, mumbabarire ko akuse nta nubwo mwambabarire. Namugize keza. Wabaye keza wallahi. Wagize Oya oya. Wagize keza ubundi. Wabaye seriye. Ndurwana mbyishimiye. Byakwiye gukunda usa nk'agapusi kaguye mu mazi. Abantu mwari mukurikiye The Trends 250, kamabwira akantu kamwe. Esther ni ingegera. Ako kantu konyine nababwira ni ingegera, nta bwana bwiza bwe, nta nubwo ari umukobwa. Ibaza umukobwa ufata ifu ingana gutya yose akayimena mu maso. Ninde wagiye bijya n'abakobwa? Ushobora kwifata nari umukobwa. Abantu nkamwe nibyo muba mukwiye. Ndasezerana. Turabakunda. Nababwira iti nababwira kuri subscribe. Turabakunda. Hari mwebwe dukurikiye. Wiriyemo umukobwa. Guys, turabakunda abantu wiriye. Uko niko hirya. Ngaho komeza. Komeza mwani komeza. Guys, turabakunda abantu mudukurikiye. Komeza gukora subscribe. N'ifu mu maso. N'ifu mu maso. Wangegeraho. Munsekera nayatse. Ndugusekera. Ndugusekera. Bereka ipongari. Niteguye agafu mu maso. Dutangire. Yego. Kwa kundi. Ntabwo tubizi. Atse karabiri ni umuntu w'umugabo. Reka nkomeze maninde, reka nkomeze kukwifuriza kugubwa neza, wowe ukurikiye The Trends 250. Uyu munsi ntabwo ari ikiganiro, noneho uyu munsi tugiye gukina game, tugiye gukina game. Reka mbanze nakire umutumirwa wacu w'uyu munsi. Bakwita nde? Nitwa Esther. Eh? Nitwa Esther. Ugira izina rimwe? Oya. Urw'igikundiro Esther. Nitwa Urw'igikundiro Esther. Ndika mubwira. Nitwa Umukobwa, oya, ndekora wanjye. Umukobwa afata izina ry'umugabo we, nuko bavuga ati Jeannette Kagame urw'igikundiro Esther. Yarabaye yitwa Rukundo, isigaye nitwa urw'igikundiro. Nitwa Rukundo Esther. Arababeshya, iryo rukundo nako urw'igikundiro ni iry'umugabo we. Uyu munsi tugiye gukina game. Game mumbaza uti, muri kwibaza uti irabimeze ute? Umwana hano bagiye kumusiga ifu agasura bagatose. Njyewe muri kumva nk'ibisanzwe ndi urw'igikundiro rwa Manuel mwene Nyirimunga, nkaba imbanziriza gitero bampamagara iyo rwakomeye ku rugamba. Ikiganiro ndagaze niba ari akazi wowe ndagaswi. Mwana, wowe wamennyeho byinshi. Ziba. Karivu wamennyeho ifu nyinshi. Ni akadudu. Ya ndirimbo ya Array yitwa Dudu, ubu nibwo nyibonye. Yesu we! Burakadududududu. Ibyo biri kuvuga azabishyiramo do nirabishyiramo ntari. Hano bashobora muri umugome boy. Burakadudududududu.